kuba mu isi koko nibyo icyo dukenera amafaranga n'imibereho ya buri munsi, ariko nekereza iyo ukijijwe ugashaka no kugira ngo ukire byihuse ni ibintu bibiri bihabanye. Ntabwo washaka gukira ariko ushaka agakiza, ngo ushake n'umuvuduko w'ibyisi mu buryo bwihuse. Ni ukuvuga ngo aho ngaho ni handi ushobora guhura n'umuntu kuko nimba ikuzimu wabaho akanakudeviya by'impanuka bivamo ukagenda. Niyo mpamvu umuntu ukijijwe neza bimusaba kwihangana no gusenga no kwizera Imana no kumenya ko ishobora byose, ugategereza icyo yavuganye nawe. Ubundi ukihamiraho gusa. Ubundi ukihamiraho ngaho. Hari abandi bantu bafite imyumvire bavuga bati twebwe Imana yatwimye amafaranga itubeshya ko abakozi b'Imana n'abahanuzi bakatubeshya ko tuzajya mu ijuru, twigana yenda ku musozo tugenda dufata umwanzuro. Abo bantu nabo wabampera ubutumwa uko umwuka kuyoboye. Ese koko ni byiza ko umuntu asenga Imana ararikiye iby'isi? Buriya ararikiye iby'isi ukabishyiraho umutima cyane kurenza kwizera Imana no guhagarara muri wa mwanya wo gusenga. Nyine no wandi nakubwiye niyo umuntu aje koko nimba ari ya myuka mibi akorana nayo ashobora kukudeviya akagutwara kugira ngo ushyikire bya bindi by'isi wifuza cyane washyizeho umutima cyane. Kandi inshuro nyinshi mwene umuntu umeze gutyo ari igihe ushaka kugira ngo ushyikire ariko udakoze udashakishije, kumva ko bigomba kuza mu buryo bwihuse. Icyo gihe rero uhuye n'uko udeviya arakujyana. Ariko umuntu ukijijwe twongeye kubasuhuza tubifuriza kugubwa neza aho mudukurikiye muherereye, abari impande zose zigize isi yacu. Uko mudukurikira mwese reka tubifurize amahoro y'Imana, umugisha rero ukomeze kubageraho cyane. Ni kwa kundi tugira gutya tukashaka umutumirwa kugira ngo tubashe kuganira ku bintu bizima kandi byubaka. Uraho neza? Muraho murakomeye n'amahoro? Yego n'amahoro, turashima Imana. Mwe mumeze mute? Natwe turashima Imana, turamamaza Kristo wabambwe. Amina. Reka gusa kugira ngo wibwire abakunzi bawe bagukurikira ku Ruzabibu TV, nomara kubibwira uhita usenga Imana. Amazina yanjye banyita Sekamana Budu, niyo mazina yanjye. Ndi umukristo, nkunda Imana n'abantu bayo. Reka ngusa kugira ngo wazusenge Imana mbere ko dutangira ikiganiro. Data wa twese mwiza, sa nk'ingiyi duciye bugufi imbere yawe kugira ngo ukomeze kubana natwe, ukomeze kutugirira neza. Shimye ko bigeze iki gihe turi amahoro, waturinze, icyubahiro n'ikibi cyawe. Twicaye hano kuri kamera z'Uruzabibu TV, twinjiye mu kiganiro, ukomeze kubana natwe kandi uduhe kuvuga no gusesengura ibishobora kugira icyo bifasha abantu, kugira ngo twebwe twese dukomeze kugenda dusobanukirwa iby'abantu bamwe badafitiye ibisubizo. Icyubahiro n'ikibi cyawe rero mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti, amen. Urakoze cyane ku isengesho ryiza uduhaye. Ndifuza yuko twinjira mu kiganiro cyacu twibaza duti se Imana irarwanirirwa? Hari umuntu n'umwe uri mu isi ushobora kuvuga ngo ngiye guhagarara mu cyimbo cy'Imana ndwanura urugamba kubera ko mbona ko Imana itari kwemera kururwana? Ntabwo ukurikije imbaraga z'Imana n'ubushobozi bw'Imana, kuko twese twarimwe n'Imana kandi ni dufite ubushobozi. Nta muntu warwanirira Imana koko ntabwo tuyirusha imbaraga. Yego, ntabwo bishoboka. Muri make nta muntu warwanirira Imana. Nta muntu warwanirira Imana, ntabwo bibaho. Harya nta witwa Feniyasi wigeze guhagarara mu cyimbo cy'Imana ra? Buriya ngira ngo niyo titire baba babihaye, ariko nekereza ko nta muntu uhagarara mu cyimbo cy'Imana, yose yaba yagiye. Kwari dufiteho ubushobozi, kwari umugenga w'ibihe byose. Yego, ubwo urumva wahagarara mu cyimbo cy'Imana iyo yagiye. Nibaza ko icyo kidashoboka. Hari ikintu maze iminsi nibaza, uza usanga kenshi abantu bavuga bati Imana y'ibihari ibi ntibiba bibaye. Yena naguhereza nk'urugero, hari amagisida abera mu muhanda, hari ibihombo, umuntu akajya gucuruza, mu by'ukuri yavuganye n'Imana ariko wajya ukabona arahombye,
mbese hakabaho ibintu bibi ku buryo ubona ko mu by'ukuri Imana yaba yari ihari bitari bikwiye kuba. Ese kuki Imana yemera ibibi bibaho kandi bikanaba no ku bantu yabwiye kwirinze? kubyemerera byemera. Nese utekereza ko ibyiza byose aribyo byajya bigera ku bantu gusa? Icyo gihe ibigeragezo cyangwa intambara zaba zitabaho, twaba twageze muri paradizo. Niyo mpamvu yemera ko ibibi bitugeraho ariko n'ibyiza bikatugeraho. Niyo mpamvu yemera ko ibi bitugeraho n'ibyiza bikatugeraho. Kuki se akenshi ujya usanga, yenda naguha nk'urugero, nk'abarokore usanga kenshi Imana bashaka kuyirebera mu bintu byiza gusa? Yaba ari cyo kintu gituma abantu bageraho bagatera Imana umugongo, kubera ko bakomeje kuyitekereza mu byiza gusa bikarangira bigaragarije ko nibibi ishobora kwemera ko bibaho? Urumva ni kwa kunamuka k'umwana w'umuntu nyine. Hari igihe ushaka kuba uri mu bihe byiza uyu munsi, ariko ugomba gutekereza petetere ko nibibi bishobora kuza bikakwataka. Ni ukuvuga ngo ugomba kuba muri bya bihe byiza ariko uteganya ko nibibi nibiza uzakomeza guhagarara muri wa mwanya wo gushaka Imana, ahubwo kugira ngo yongere ibigutambutse gusubize muri bya bihe byiza. Muri makeya message yawe niba nyumvise neza iravuga ngo abantu bafata Imana ko ishobora gutuma ibibi biba ndetse gatuma n'ibyiza biba. Byase nibyo rwose. Ubwo rero Imana ntabarigira, ntasura. Imana ese ubundi utekereza ko Imana ibara igize ibara twajya duhama mu byiza gusa cyangwa tugahama mu bibi gusa? None se ugira ngo niyo mpamvu nyine yemera ko ibintu byose bitugera ariko ikanabiturindiramo? Kuko ntekereza ko inshuro nyinshi nimbe haje n'ibyo bigeragezo ibikurindiramo kongera ikazabigutambutsamo amahoro. Nese ugira ngo bivamo kubera ko ari we wirwanire kugira ngo bivemo? Ntabwo bishoboka. None niyo ikomeza ikabikurindiramo ikakurwanirira ibiguhiga ibikurwanya ibishaka kukwica, ikongera ikakurenza ya minsi, ukabona bya bindi biratambutse birahise ukinjira mu bindi bishya. Biriya ni imbaraga z'Imana no gukomera kw'Imana. Hari ikintu maze iminsi nibaza, umuntu araza akavuga ati ngewe nashakiye ubutunzi mu isi ndabubura ariko ngi kuzimu ubutunzi ndabubona. Ese nawe urabyemera, wemera ko umuntu ashobora kujya ikuzimu akazamura y'ibintu? Ahubwo rero Imana irahari, icyo kintu bagakwiye kukimfasha. Niwe njya mbona ukoresha abo bantu bavuga ko bavuye ikuzimu. Nge sinari nanababona. Baraza bakambwira yuko baje gutambutsa ubuhamya. Ariko se mu by'ukuri iyo urebye koko usanga baba baravuyeyo. Nyine kubimenya biragoye, no kubyanariza biragoye. Umuntu araza akakubwira ati iriya nzu ubona ndayiguze mvuye ikuzimu, iriya modoka ndayiguze mvuye ikuzimu. Akibaza ngo umuntu ashobora kujya ikuzimu n'umubiri yarangiza akagaruka? Ngewe buriya kiriya kintu ikuzimu si uko atabaho, hanabaho koko. Ariko nge sinari nabona umuntu wemeza ko yagiyeho kugira ngo byuza mubaze ibibazo uburyo yagiye n'uburyo yavuyeyo. Ngewe nanjye n'ibintu nari nashyikira neza. Niyo mpamvu mubwiye ngo wowe nyamara ubakoresha n'ibiganiro ugira umugisha ukababona. Hariho nawe wakubwiye ngo yavuyeyo mbona afite ibintu by'amagi n'iki, ariko se ko kubona yaravuyeyo nyine ko ariyo mpamvu nanjye ngo bajije. Nyine uko bibona nanjye ariko mbibona, niyo mpamvu mba nakubajije nk'umuntu mukuru. Ngewe ndi muto kuri wowe, ku myaka ufite wigeze uhura n'umuntu arakubwira ati njye ukumona mvuye ikuzimu? Reka nkubwize ukuri, njye nanone nabona ubimbwira rwose ngo abinyemeze ko avuyeyo, nawe nari nabone. Kuko njye namubaza n'iyo nzira yaciyemo, njye ahubwo nagira n'ishyaka akajya kuyinyereka. Wenda sinanajyayo ariko yinyereka akanyereka ati naciye aha njyayo. Nimba ari ntasaba itike namutegera. Nukuri nkamubwira ni rwose ntahagarara hano nkubera umugabo ujyeyo ndebe ko ugiye, nawe ngende mbwira abandi ko nabonye umuntu uburyo yagiye. Njye nawe nari nabona rero. Muri make wowe uravuga uti ngende nka Toma ndashaka kuzemera ari uko nabonye. Njye nabyemera mbibonye. Bazakujyana ikuzimu ndakurahiye. Nta wanjyanayo. Nta nubwo gusa naguherekeza wenda nkareba irengero ryawe. Reka tureke kubifata mu buryo
muri ubu buryo turi kubifatamo ahubwo tubyanarize nk'abantu bakuru. Birashoboka ko waba waraburiye ibintu byose mu isi ukajya kubishaka ikuzimu, kongera ukazamuka ukagira icyo ugeraho. Rega ibintu by'ikuzimu ubona bigoranye. Buriya mugabo bitaga amano y'Imana najyaga nkunda kubona, niba akunda kubwira abantu yuko ngo yavutse ngo agasanga ngo afite ngo ageze ngo yibonye isanze ku isi afite imyaka 2 sibirira, numva ariwe yavugaga. Ako wakwibaza kuntu umuntu yisanze ku isi afite imyaka 2 atazi aho yavutse, atazi aho yaturutse, nabyo ukumva ni ibintu bicuritse bidafite foromire. Yego, urumva rero bisa nk'ibyo bisa nk'ibyo. Buriya nawe ikintu wabaga ashaka kutwumvisha ukutwereka ko ari umuntu wari ufite ibintu akora koko by'ibitangaza ariko bifitanye impano n'imyuka mibi y'ikuzimu. Yego, ariko wajya kureba ukibaze se ibi bintu koko birashoboka? Umuntu yisanze ku isi we ajya kwikangura afite imyaka 2 atazi aho yaturutse. Ni ibintu nanjye nashyikira neza, ni ibintu nawe utari washyikira neza. Hari ikintu bajya bita gukorera ku miti. Ugasanga umuntu aracuruza, abantu bakavuga ati runaka nubwo acuruza afite ibintu acururizaho, runaka arahinga keza afite ibintu ashyira mu murima. Kuko ibyo bintu nabyo biba bishoboka. Hari aho waba warigeze ubibona? Biriya byashoboka, naho nabibonye, ariko birashoboka ko buri ibintu bikunda kuvugwa n'abantu benshi se, kandi rimwe na rimwe ari igihe umuntu abivuga akaguha n'urugero. Yego, uyu murokore rero, uyu murokore ushaka kuzaraga ubwami bw'Imana yakora iki? Kwa kenshi abarokore ujya usanga ubuzima bwabo budafatika. Ni icyo akwiye gukora kugira ngo atagwa mu rujijo rw'umuntu umujyana muri uwo mutego wo kumubwira ko ashobora kujya kuzima akabona imibereho? Buriya rero iyo ukijijwe, kuba mu isi koko nibyo icyo dukenera amafaranga n'imibereho ya buri munsi, ariko nekereza iyo ukijijwe ugashaka no kugira ngo ukire byihuse, ni ibintu bibiri bihabanye. Ntabwo washaka gukira ariko ushaka agakiza, ngo ushake n'umuvuduko w'ibyisi mu buryo bwihuse. Ni ukuvuga ngo aho ngaho ni handi ushobora guhura n'umuntu kuko nimba ikuzimu wabaho akanakudeviwa by'Imana ukabivamo ukagenda. Niyo mpamvu umuntu ukijijwe neza bimusaba kwihangana, no gusenga, no kwizera Imana, no kumenya ko ishobora byose, ugategereza icyo yavuganye nawe. Ubundi ukihamira aho gusa, ubundi ukihamira aho ngaho. Hari abandi bantu bafite imyumvire bavuga bati twebwe Imana yatwimye amafaranga itubeshya ko abahanuzi, abakozi b'Imana n'abahanuzi bakatubeshya ko tuzajya mu ijuru, twigana yenda ku musozo tugenda dufata umwanzuro. Abo bantu nabo wabampera ubutumwa uko umwuka kuyoboye. Ese koko ni byiza ko umuntu asenga Imana ararikiye iby'isi? Buriya ararikiye iby'isi ukabishyiraho umutima cyane kurenza kwizera Imana no guhagarara muri wa mwanya wo gusenga. Nyine no handi nakubwiye, niyo umuntu aje koko nimba ari ya myuka mibi akorana nayo, ashobora kukudeviya akagutwara kugira ngo ushyikire bya bindi by'isi wifuza cyane, washyizeho umutima cyane. Kandi inshuro nyinshi mwene umuntu umeze gutyo ari igihe ushaka kugira ngo ushyikire ariko udakoze, udashakishije, kumva ko bigomba kuza mu buryo bwihuse. Icyo gihe rero uhuye n'uko udeviya arakujyana. Ariko umuntu ukijijwe ishobora byose, wizera ko Imana ifite byose, urasenga. Buriya nta murokore utagira amasezerano, ahubwo ikintu cyatwishe ni uko turabivanga. Ntabwo twizera no kubivangavanga, ariko iyo utabivanze ugama muri wa mwanya mwiza, nekereza ko amasezerano iyo ariyo yavuganye nawe arasoza, kandi ugasanga mu byo yakubwiye rwose nta kibazo ufite. Ubuzima buriho bukamacinga neza bitewe n'ibisubizo bya Imana yaguhaye. Turi mu gihe kigoranye cyane cy'uko abantu badashobora kubona ahantu basengera cyangwa bidagadura mu buryo bw'umwuka, kandi tubonye benshi bari kubivamo. Ni iyihe nama wahereza abantu bagikomeje uyu musaraba? Ni iyihe nkomezi wakomeza kubaha? Ni iyihe mesaje waha bamaze kubivamo tugana ku musozo? Arega ibihe turimo, abantu bajya basoma na Bibiliya, ni bya bihe biruhije nyine. Ibihe biruhije se utekereza yuko uzidagadura hehe? Ntaho, kuko ni ya minsi
twinjiyemo igoye abantu, ya minsi yimeruka yadusatira ahubwo ntitubimenye. Ibihe biruhije rero nimbe byaje ukabona ko byaje, buriya no mu rugo wahasengera kandi ugakizwa kandi ugakiranuka. Icyo Imana ishaka rega si uko abantu ujya ahantu ngo usenge uririmbe bugere gute, icyo ishaka ni ugukiranuka, no mu rugo wahakiranukira bigashoboka. Urakoze cyane, reka tugushimire. Niba nta kindi urenzaho twagusaba n'ubundi gusenga Imana. Icyo ndenzaho ni ukubwira abantu ngo bakomere gusa kandi bo gucumuzwa n'akamanyu k'umutsima, dushakashaka Imana bigishoboka kugira ngo tuzagire iherezo ryiza nta kindi. Karibu nisengesho. Data wa twese mwiza, turagushimye turaguhimbaje, iminota mike tumaze tuvuga kwa aya magambo yaherekereshe ubugwaneza bwawe n'ibisobanuro byawe, kugira ngo uwari wese uzayumva azamufashe mu gihe gikwiriye. Urakoze, icyubahiro n'ikibi cyawe mu izina rya Yesu Kristo. Amen.